Matayo. Matayo igice cya mbere umurongo wa 27. Wahabonye mwe mikrofone asoma. Ntamuntu wabonye ngo asome mikrofone niba yabihari. Matayo igice cya mbere umurongo wa 21 aravuga ngo azabyara umuhungu, azabyara umuhungu uzamwite Yesu. Tugende neza. Azabyara umuhungu uzamwite Yesu. Noneho wowe uravuga ngo azabyara, natwe twikirize ngo umuhungu ngaho. Murongo wa 21 haravuga ngo azabyara umuhungu uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. Amen. Amen. Azabyara umuhungu uzamwite, kuko ari we uzakiza. Hanyuma aho ngaho Yesu ijambo muri uwo murongo hari ijambo rimwe Yesu yanditse. Ntubona ko Yesu yanditse bitandukanye n'izindi nyuguti? Yanditse muri capital letter, mbese yanditse mu capa. Yesu yanditse mu capa. Azabyara umuhungu uzamwite kuko ari uzakiza abantu be ibyaha byaha. Ndanezerewe bikomeye. Nubundi nsanzwe nezerewe njewe mu materaniro, ntabwo nogera mu materaniro ndakunezerewe, ariko rero ndishimye bitewe n'indirimbo imwe baririmbye. Aravuze ngo turakomeye ngo ntidutsindwa. Iyo ndirimbo nguze asifi. Burya asifiwe. Reka ndeke gusembuza ibintu. Ubwo rero tugiye kuvuga Yesu. Yesu w'i Nazareti. Muri uwo Yesu w'i Nazareti uyu munsi nifuje kubabwira amazina ya Yesu. Yesu agira amazina menshi. Ubushakashatsi buvuga kuko Yesu agira amazina 198. Ariko ndababwira amazina 5 ya Yesu. Kandi ayo mazina 5 ya Yesu, ayo mazina 5 ya Yesu niyo mazina ye bwite. Ubundi haba amazina bwite, hakaba n'amazina rusange. Amazina bwite ya Yesu ni 5. Ayo mazina 5 ya Yesu niyo tugiye kuganira. Duhe Imana icyubahiro. Marayika abwira Mariya, yari amubwiye ngo azabyara umuhungu uzamwite Yesu. Iryo rya Yesu ni ryo rya nyuma nizo nziza kuvuga nyuma, ngo kuko ari we uzakiza abantu ibyaha byabo. Ni ukuvuga ngo iri jambo yaramubwiye
yaramubwiye uko Bibiliya ivuga uhereye mu itangiriro umunsi Imana yabwiraga Adamu na Eva irimo ibabwira amasezerano ndetse n'inzoka yari aho yarimo yabashutse kuko Imana yabwiye Eva iramubwira ibwira Satani iramubwira ngo urubyaro ruzakomoka muri uyu mugore ngo nirwo ruzagwira gute ruzakomera umutwe ubwo yaravuze ubuhanuzi bwari bwuzuye marayika yaravuze ngo uzabyara umuhungu uzamwite nde Yesu wari umunsi w'ubuhanuzi hanyuma muri aya mazina atanu ubundi birakwiriye ko abakristo bamenya Yesu neza ubundi no mu materaniro abantu bagore ubushakashatsi kuko Pawulo yarabivuze yaravuze ngo ndabasabira kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ngo ibahe umwuka w'ubwenge n'ubwishurirwa ngo bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu ngo abone uko heza bundi ikintu cihutirwa gikenewe mu materaniro n'ahandi hose ku buzima bwa Kristo ni ukumenya Yesu no kumuhishurirwa aya mazina atanu araguha icerekezo cyo kumenya Yesu neza haleluya irya mbere izina rya mbere rya Yesu mu mazina atanu yiwe bwite murabona umuntu agira amazina kizina ryanje bwite ni rumenge dushobora kuba turihuriyeho n'abantu bakeya wenda iryo niryo kwa basogokuru ariko izina rusange ni Jacques iryo ngiryo turihuriyeho n'abantu benshi hanyuma rero amazina atanu bwite ni izina uba wariswe n'ababyeyi bawe hanyuma iri zina muri aya mazina ya Yesu niyo agize Bibiliya uhereye mu itangiriro kugeza mu byahishuwe kandi kuyamenya niyo akubiyemo ibintu byose bya Yesu Kristo uyu mugoroba cyangwa se muri iki gitaramo ndagusabira kugira ngo uhishurirwe Yesu Kristo umumenye muri njye ravuze ngo nduwiwe nawe nuwanje ngo aranzi naje ndamuzi ngo kubimenya nibwo buzima irya mbere izina rya Yesu rya mbere yitwa Jambo w'Imana haleluya Jambo w'Imana bisobanura iki Jambo w'Imana bisobanura ko Yesu ari Jambo waje gusobanura Imana ni ukuvuga ngo Yesu niwe waje kudusobanurira Imana niwe waje kutubwira Imana uko imeze iyo Yesu ataza ntituba twaramenya Imana niyo mpamvu Yohana yavuze ngo mbere na mbere hariho Jambo ngo kandi uwo Jambo yari iki yarima kandi ngo ntacaremwe kitagize gute kitaremwe nawe hanyuma ni ukuvuga ngo Yesu iyo ataza kuza ntituba twaramenya Imana Bibiliya irabivuga hano muri Yohana ku gice cya mbere umurongo wa 18 iravuga ngo nta n'umuntu n'umwe ngo wari warigeze kubona Imana ngo keretse umwana ngo wase ngo wari mu gituza cye ngo niwe waje ngo kuyimenyekanisha ni ukuvuga ngo Yesu niwe waje kumenyekanisha Imana muyandi magambo l'effort Yesu niwe waje kudefinisha Imana ni ukuvuga ngo turashima Imana ko twamenye Imana kubera Yesu Kristo turataranye igihe cyose tuba turi materaniro se duhimbaza umwami Yesu kuko ariwe waje l'effort mais shangle proy utekereza nkawe wewe ushobora kumenya Imana gute ni gute Bibiliya iravuga libe sambe Bibiliya iravuga ngo Imana yacirihisha ariko umuntu wayihishuye ni Yesu leve jakuri senti niwe wayisesurukije niwe wayitwikuriye uko Imana iri hano kubera Yesu w'i Nazareti za muri Imana ishubahira
urakome ishimwe asifiwe ndase bibiri ivuga ko nta wigeze ngo kubona imana na Mose ubwiwe ngo yagaragaje kubwira imana ngo ndashaka kukubona imana amubwira ngo mbonye belo elo kele masala ngumbonye wagira gute wafa yayibonye gusa hano umunsi umwe kandi uwo munsi ngo yibone yagara mu bantu gutyo bakarinda gufuka iki igitambaro ku maso ariko muri Yesu Kristo haleluya muri Yesu Kristo imana yarabonetse twese turayibona uko umuntu wese abona imana kandi bete bele sampe elogela turakome heni dutsimba Le carré était un angle. Était quoi? À quatre côtés. À quatre côtés, l'ego. Hein? Et quatre angles. Droit. Utazi, bagouhaye carré. Utazi formule. Ti wokorani kintu nakim. Côté égal, nako ik. Formule, rectangle, hein? Nous avons formé, izina rya kabiri rya Yesu Kristo ni Emmanuel. Emmanuel bisobanura iki? Emmanuel bisobanura ngo Imana iri kumwe. Timwumva gusa ko Yesu ako Yesu Imana iri kumwe nabande kuva kera kose ubuhanuzi bwabagaho muri Bibiliya Imana yagendaga ibica amarenga umunsi kuri Mose bageze mu butayu Imana imubwiye ibyo kubaka ihema ry'ibonaniro uwo munsi Imana yabwiye Mose aramubwira ngo genda unyubakire ubuturo ubuturo bwasobanuraga ngo ni Imana ije guturana n'abantu ariko mu yandi magambo kuri ubuturo bwose ihema ry'ibonaniro ryose uko rikoze ryose ryasobanuraga Yesu nibara ryabagaho nahe hose n'igikarabiro n'ibintu byose byabaga ku ihema ry'ibonaniro byose byose byasobanuraga Yesu ko Imana ije guturana niki naba kandi noneho ikimenyetso cari kiri mu ihema ry'ibonaniro nahera hahera iho hari isanduku ry'Imana ryo rya presentaga Yesu Kristo neza hanyuma kandi iyo sanduku ry'Imana ryabaga riri rifite abakerubi babiri umara ahangaha undi ari hariyo batwikira isanduku ry'Imana umukerubi umwe ya presentaga Imana undi mukerubi ya representaga umwuka wera isanduku rya representaga Yesu Kristo hanyuma Imana ibwira Mose iramubwira ngo nti leko eso kugira ngo muzashore urugendo muji Kanani muji iri Kanani dore iri sanduku ry'Imana niryo rizo bajana rikabagezayo muretekeza abagabo bize isanduku akabati bize iri sanduku bakaza bari kurikira isanduku abagabo bakuru bize bamwe nabandi benshi baka isanduku bari hagurutsa isanduku bari hagurutsa bagahaguruka kuko bari bazi ko ari Yesu noneho asifiwe sana kandi ngo yarahagurukaga Mose yahaguruka gutyo Mose akavuga ngo witeka we ngo hagurukana natwe ngo ryika
batuye ngo bakavuga ngo uwiteka we ngo urubuturo bwacu turana natwe iryo ryasobanuraga Yesu Kristo neza ndetse n'ikimenyetso cyari kirimwo hari harimwo ibimenyetso bitatu mw'isanduku ry'ibonani mw'isanduku ry'Imana isanduku ry'isezerano habagamwo mana mana n'umutsima wavuye mu ijuru niwe Yesu Kristo ica kabiri cyabagamwo n'inkoni ya Roni yameza amashami nuko ikoni yarabije amashami indabyo nukuvuga ngo byasobanuraga ibyiringiro byo kuzuka kuko inkoni yatemwe iba yapfuye iyo nkoni rero bashize mu ihema imera amashami ngo imare kumera amababi cyangwa imare kumera indabo hey imare kumera indabo hanyuma rero byasobanuraga ko Yesu azatemwa habe nayo ubu yarabivuze yaravuze ngo igiti gishobora gutemwa ngo kikongera kandi kigashibuka kigashibuka n'ibitontome nukuvuga ngo byasobanuraga Yesu uzafa agatemwa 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 akagirwa nabi ariko akazuka cya gatatu cyari kirimo ni amategeko ariryo jambo ry'Imana niryo tuba tuvuga ngo jambo w'Imana hariya Imana ishubahiro naho bose bagenderaga aho ngaho babonaga Yesu murabizi umunsi umwe isanduku y'Imana umunsi umwe ryaranyazwe alefe efole mata eri yamamenya ko Imana ivuye wa buturo bwishye Imana iragishye eri yamayikubita hasi arapfa iyi Imana ishize mu buzima bwawe upfuye turashima Imana ko dufite Imana ko mukazana wiwe witwa mukafine hasa nawe yumvise amakuru yuko isanduku y'isezerano ryagiye Yesu yavuye muri bo nawe ngo yamabyara igitaraganya ratwite yamavuga ngo nukuri ngo umwana aravuka ngo avuke baramukangura baramubwira ngo kanguka yamavuga ngo uyu mwana yamwita ikabote ngo icubero c'Imana gisije muri Israheli kubera ku isanduku y'Imana ryagiye kandi uwo munsi Yesu ntiyari yagiye ntiyari yanyazwe Yesu ntazanyagwa ahubwo azava mu muntu akaje gukora imirimo ahandi Yesu ntiyonyagwa Yesu ntiyogira Namara maje gukurikira Yesu Fusinza Oh Ite Yesu Hallelujah. Barabivuga abahanuzi bo ngo bazi babivuga ukundi kuntu kudasanzwe. Yesaya shefu w'abahanuzi ngo aje kubibona gutya yamamubona. Yamavuga ngo dore umwe arazasamina. Ngo azabyara umwana w'umuhungu. Ngo kandi ngo azitwa nde? Emmanuel. Ngo bisobanurwa ngo Imana ikumwe iri kumwe natwe. Nukuri yatugezemo. Izina rya gatatu ya Yesu ni ntama w'Imana nimuvuge ngo ntama w'Imana nimuvuge ngo ntama w'Imana nimuvuge ngo ntama w'Imana nijyo zina rindi rya gatatu rya Yesu hanyuma ntama w'Imana bisobanura iki bisobanura igitambo gikuru Yesu ni umutanji mukuru Mubahe burayi gice cha munane hazavuga ngo ibyo tugomba kuvuga ngo tugomba kuvuga Yesu ngo tugomba kuvuga umutambyi mukuru wicaye iburyo bw'Imana hanyuma intama w'Imana abagabo bahishurirwa baza babona bakareba kure abagabo baza berekwa abantu baza berekwa baza babona Yesu kumutanja abandi bakamubona ari kumusaraba ari kwababazwa uwo munsi umwe Yohana yaramubonye gutya ari kumwe n'abandi bantu Yohana ari kumwe n'abigishwa biwe yamubwira ngo nguri umwana w'intama w'Imana ngo kuraho ijaha by'abari mwese donc kwerekwa ubundi kwerekwa nico gusobanuye kwerekwa n'ukwerekwa Yesu nico bisobanuye kwerekwa no guhishurirwa bisobanuye gusa kwerekwa Yesu ubundi iyo wereswe ibindi ntuba wereswe ndimuhumvise aho ngaho aho ndimuhumvise mureke mpabasobanure neza nukuvuga le peuple le supporte la forme sempre est al fort nukuvuga ngo iyo wereswe ikindi ukerekwa wenda ko nzoja muri Canada sivyo ntuba wereswe ubumbwiye amakuru ayo makuru kumenya ko nzoja muri Canada n'umufumu yo bimenya noja do kumufumu yo menya ko nzoja muri Canada nabo basa babibona ese turi kumwe ba kumenya neza ko
ndwaye ukuguru ku rugero n'umufumu nogenda akabimenya ngo urarwashye na muganga yogira gute microscope n'izimenya n'utuyoka two munda bazakubita ngo gutyo bakamenya n'utuyoka twose two munda turiho bakamenya n'umudamu utwite bakamenya n'umwana azabyara kandi ari ukwezi kumwe ariko mwumve mbabwira amakuru ta muntu umuntu ta muntu numwe utari muri Kristo Yesu wo kwerekwa Yesu ta mfumu wo kwerekwa Yesu urakome yenti dutsingwa batandukanye n'abantu b'ubuzima bwo muri no nta muntu numwe nta muntu numwe uyu muri bibiliya wigeze werekwa ikindi kintu cyacu cyose muzasome neza mubimbwire muri bibiliya nta muntu numwe wigeze yerekwa ikindi kintu cyacu cyose keretse Yesu ndetse hari n'abafumu nabo beretswe Yesu timuzi Balamu Balamu gushye yabonye abanyesiraheli gutyo yamabwira Balaki dutahe ati ntaremba bonyemwo ni Yesu Kristo ngo amare sorire za muri mana shuri ngo amare ababonamo akajya babonamwo akajya babonamo akajya yifuza urufunguro rwabo akajya vuga ngo icambanga furufunguro rwabo ngo amaherezo yanje kamera kaya akazabona kuzuka mufumu aravuga ngo biriya ntitwobisingira ntitwobibona ibiriya si ibyacu reka abantu bagende donc babiro bibiri iravuga ngo ngo babiroraga biri kure ngo bakabyishimira ngo bakavuga yuko abashitsi nabimukira mwumve mbabwire icito ico chikile for kwerekwa ico bita kwerekwa n'ukwerekwa gusa Kristo za muri mana shuri muzabo biza bitabaroyi umuroyi uzugenda akakubwira amakuru yawe yose yose kandi adakijijwe wenda izo n'impano bafite bavukanye uburoyi n'impano uvukana asifiwe iyi ntama yabonye mureke mbabwire bibiliya yose muzasome ni ntama icyo guhanga uyu mugoroba uhishurirwe umwana w'intama w'Imana umva mbabwire kuva muri Eden intama yaragaragaye ari y'Imana yagize gute ari rwa ruhu yahaze ikaruha Adamu na Eva hanyuma bigeze kuri Ibrahimu ahishurirwa abona intama iriya ntama Aburahamu yigeze kumubona mushusho y'imfizi y'intama aha Shobi hebirara Uri ya yesarash Buriya asifiwe umuntu wese yesa ashaka kwiyereka aza mwiyereka ari kumusaraba amarasa ari kwava Yesu ntaza kwiyereka ari muzima gutya aza kwiyereka amaraso ari kwava ikamba ry'amaho nico gihaza yereka aza yereka abantu habe n'abantu bashaka guhinduka bari abantu bakomeye kumugabo umwe yigeze kugera inaha ngaho witwa Bakar Sheikh Bakar twigeze guhura nawe mwivuga butumwa ahantu hano noneho aduha ubuhamya avuga ukuntu yagiye i Burundi kuja guhindura abakristo abahindura abayisilamu ngo agere y'Imana imusanga mu rusengero Yesu aramwiyereka amwiyereka ngo amare ya Bakar yamavuga ngo urinde mwami nkagukurikira niko na Pahoro Pahoro yabonye Yesu samiza ati yamubonye ari kumusaraba niyo mpamvu Pahoro yagaza yirata Yesu akiratana umusaraba kurya yaro akavuga ngo ha yaro akavuga ngo tugendana ngo urufu rwa Yesu Kristo mu mibiri yacu
ngo ubugingo bwa Yesu nabwo kugira ngo bugaragare muri twebwe ni ukuvuga ngo intama umwana w'intama w'Imana Abrahamu yaramubonye naho ni naho muri iriya ntama ni kanisa ritangirira naho ngakuri ico gitama cimoriya ukeye intama ntimuzi ko ariyo kuya abantu mu giputa niki cabayeho kugira ngo bave mu giputa n'umwana w'intama hanyuma itegeko rire kitari Imana iravuga ngo kuvuye uyu munsi ngo muze muhora mwizihiza uyu munsi ngo iteka ryanyu ryose ngo muzo bibwire abana banyu nabuzukuruza abantu kugira intama gusa kuva uwo munsi intama itegeko rya mariba bagaza babikira intama umwana w'intama iminsi 14 bakabikira umwana w'intama utagira inenge utaramara umwaka bagaza bo gubika umunsi wa pasaka kugeza neza umunsi wa Yesu Kristo yashe Yohana ngo mureba tarafa yamavuga ngo nguye umwana w'intama w'Imana ngo kurahisha habye abari mwisi na Yesaya yarabubonye yaravuze ngo nukuri ngo ameze ngo nk'intama ngo icecekaye imbere ya shebuja ngo ikiye gukemura ubwoya yariko gukemura ubwoya nukuvuga ngo yariko amubona akabona ari nk'intama icecetse idafite kwinyamambura intama ntiza y'inyamambura igira amahoro menshi cyane intama Yohana wabibona aravuga ngo nguri umwana w'intama w'Imana ngo kurahira yeme umuntu yobwira abandi bagabo umugabo wambaye ibyenda nk'iyabandi ariko akamwita intama amuvuga ngo nguri umwana w'intama w'Imana ngo bucusere Yohana ikindi kintu yakoze cakabiri ngo amara ari kwahagaranye n'abigishwa be babiri ngo abwira abantu ngo arababwira ngo nguriya muhamubona hariya ngo n'umwana w'intama w'Imana nico gihe Andreya yamukurikije ngo amagenda baramukurikira abigishwa babiri ngo amare ngo baramubaza ngo se ngucumbitse he mwigisha ngo kugira ngo tugende arababwira ngo nimuze murashaka iki ati nimuze mukurikire nuwo munsi bamukurikiye gusa kubera ijambo rivuga ngo nguye umwana w'intama wike nguye umwana w'intama w'Imana igitambo gikuru cyaducunguye n'intama iyo ntama n'uyu munsi niyo mpamvu muza mubona tunywa meza mpamvu abakristo uza tunywa meza kuriya ni ku gitambo niyo mpamvu baza bavuga ngo nguye umubiri n'umubiri wanje ngugira gute watambwe ku bwanyu hanyuma akareka ku gikombe akavuga ngo aya ni amaraso y'isezerano risha izina rya kane ni Kristo Kristo bisobanura Mesiya ngiye gusa wagombaga kuza washa Mesiya Shelo Betancer Mesiya Zombe la tume totelo yanyuma n'iryo ngiye gutindaho iminota yanje kugira ngo igire dayere ngijije 20:20 hanyuma irya gatatu irya gatanu n'iryo ngiye nko kuba nkutindaho nimuzamura amaboko turi judu yakane n'iyo tugezeho Mesiya Mesiya bisobanura ngo ni nero ni Kristo Kristo nyine niwe Mesiya bisobanura ngo nuwagize gute nuwasiswe gusigwa ni kintu gikomeye muri Bibiliya mu isezerano rya kera Yakobo niwe wabishuriwe asiga ibuye amavuta kuriya yari asize Yesu amavuta kandi buriya umwuzuro w'ibintu byose ni amavuta Yesu yasizwe amavuta inshuro zibiri inshuro ya mbere yasizwe mu mutwe hari umugore wayamusizwe mu mutwe inshuro ya kabiri aya musuka ku birenge buriya rero aya mavuta afite ibyo asobanuye hanyuma gusigwa bisobanura ngo ni ukurobanurwa muri kino gihe cya none ni umwuka wera ni ukuvuga ngo umwuka wera niwe urobanura abantu ni ukuvuga ngo Yesu wasezeranije kurobanurirwa iki kurobanurirwa umurimo w'Imana umurimo w'Imana ni ukuvuga ngo turobanurirwa kuwukora ahubwo sitwe twitorera umurimo w'Imana ahubwo turawurobanurirwa kandi kiwe turobanurira niki ni mwuka wera kuko kera nababwiye ngo Bibiliya yose ivuga Yesu ni ukuvuga ngo uhereye mu ihema ry'ibonaniro ntigigeze ryinjirwamo abo twari turi kumwe ejo barinabibabwiye nta muntu wigeze yinjira mu ihema
ihema ritarasukwa amavuta Mose ni warisutse amavuta Aaron ni wari umutambyi mukuru nabana biwe Nadabu na Abihu ntabwo bigeze binjira mu ihema gutamba ibitambo Mose atarabasukaho amavuta ni ukuvuga ngo bari batoranijwe umurimo wo gukora gukorera Imana hanyuma noneho kuva icyo gihe muribuka Zaburi iravuga ngo iravuga ngo ngo ni byiza nibyike nibyige ikundiro ngo abantu baturana bahuje ngo bimeze nko amavuta yasuswe ku mutwe wa Aaron ngo agatembera mu bwana wabwe ngo akagera ku misozo ngo bimeze nko kimeze cyo kurihera umuntu ayo mavuta nayo munsi mose yamusutseho kugira ngo arabantu gukora umurimo w'Imana abandi basukaga amavuta nabami abami nabo babasukaga amavuta bikaba birabaye nta yindi kondi sibayeho muribuka Dawudi yasutswe amavuta ari umwungeri ahita mu mwana muribuka kuko bayeho bariko basukwa amavuta ari kumwe nabandi agahita atangaza bagatangaza bakavuga ngo abaye umwana nabahanuzi nabo basukwa amavuta kandi ibyo byishuro bitatu byose nibyo rurasoraga Yesu uzaza kuko Yesu ni umutambyi Yesu ni umwami Yesu numuhanuzi nukuvuga ngo iyo yari imirimo igomba gukorerwa hanyuma iyo mirimo yasobanuraga muribuka neza umunsi Yesu yari ariho tuzamuri Imana cyubahiro umunsi umwe yabwiye Yohana na Yakobo na Petero arababwira ngo muze tuzamuka umusozi ngo tuje gusenga ngo baragenda bashitse gusenga bahura na Eliya nande bahura na Eliya na Mose kuko Mose yarazanye yaraje kuvuga ngo dore ubuhanuzi bwo ibintu byose ubutambye bwose imirimo yose ubutambye ngiyi yakorekaga yose mu ihema kera kose ngiyi hanyuma Eliya nawe yari president aba yari chef w'abahanuzi nawe represent indi ni ukuvuga ngo iyo mirimo represent akanyirayo kariwe Yesu Kristo hanyuma Yesu Kristo amaze kuza amaze kubatizwa Yesu Kristo amaze kubatizwa umunsi abatizwa niwo munsi mwuka wera yaje aramubatiza ijwi ry'Imana ravuga ngo nguye umwana wanje nkunda ngo kandi nkamwishimira ni ukuvuga ngo Yesu yari arobanuriwe kuba umwami w'isi ari we Mesiya atangira gukora imirimo aza kubirobanurwa bwa nyuma amaze gupfa no kuzuka ababaye umwami w'abazima n'abafuye yitwa Mesiya nta wundi muntu n'umwe witwa Kristo ntibibaho nta uzonabaho ahubwo niwe wenyine umwami w'isi n'ijuru yarobanuriwe n'Imana nico cituma yitwa Mesiya umwuka wera niwe warumurobanuye aramuhamya niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umwuka wera ngo naza ngo azampamya azenda ngo kubyanje abibahe abibabwire uwo niwe Mesiya izina rya gatanu ni Kristo niyo twasomye Kristo bisobanura iki? Nako ni Yesu. Yesu bisobanura iki? Mu Giheburayo Yesu bisobanura iki? Ndabaza kino gihande. Aki gihande. Yesu bisobanura iki? Nabonye umwe wabimenye hariya. Yesu bisobanura iki? Yesu mu Giheburayo aho ni mu Kigiriki Yesu ni mu Gihiriki. Mu Giheburayo Yesu ni Joshua. Yoshua. Yoshua rero bisobanura iki? Yoshua bisobanura ngo Imana niki cyangwa se Uwiteka nagakiza. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo Yesu niki Yesu ni agakiza agakiza niki agakiza n'imbaraga z'Imana zo mu rwego rwo hejuru ntagererana noneho agakiza niko bajya basobanura mu rurimi rwacu kenshi ni ubuntu Bibiliya iravuga ngo nkuko ubuntu buzanira abantu bose agakiza bwabonetse ngo butwigisha ngo kureka kutubaha Imana nirarigi byisi hanyuma rero akagakiza niko Yesu hanyuma niko kahanuwe ko kazaza kakaza kakadufata kakatugira abantu kakatugira bakomeye
ariyo yindirimbo baririmbye none akakatuzamura uhereye muri Eden agakiza karabonetse ka Yesu Kristo buriye imana idukunda bwa kabiri ubwa mbere twarayinanisha umuntu yaracumuye arayinanira hanyuma birananirana hanyuma imana itubonera agakiza imaze kukatubonera ikatubonera muki ikatubonera mu giti ico giti niki ico giti ni umusaraba ariko gakiza kazaduheka hanyuma igenda ibiroza mu isezerano hanyuma iryo sezerano ryagiye rigenda rirakomeza imana ishaka umuntu iroza mu isezerano hanyuma kugira ngo azaserwemo nako gakiza nico gihe imana yarebje abantu bose kwise iravuga ngo ngiye kubamara ngo kubera kuko bananiwe kunyumvira igiye kureba ibona Noa Noa imurebje ibona niwe mugabo ufite umutima w'umweru ngo imarira mugerageza imaze kumugerageza imubwira ibyo agakiza iramubwira ngo baka inkuge inkuge bisobanura agakiza hanyuma noneho ngo ako gakiza imana kuko yarigiye kurimbura abantu bose iravuga ngo wewe Noa ngo baka inkuge iyi nkuge ugiye kubaka ngo niza gukizanya n'abana bawe hanyuma Noa rero arabyizera kwizera agakiza kwizera Yesu Kristo le fait et le boshanga kwizera Yesu Kristo niwe murimo twasigiwe ni nawe murimo ugoye kwise ibindi byose twobikora tukabishobora tworirimba tukabishobora twonasenga ndetse bigasa naho tubishoboye twonari twabyina bigasa naho tubishoboye twokora ibisa naho tubishoboye ariko kwizera Yesu ni twizera Yesu tuzabona cha gitondo Kwizera Yesu Kristo ni umurimo ukomeye kuziye mpamvu Noa uko yubatse inkuge niko bamusekaga bakamubwira ngo uri kurakora iki bakamubwira ngo uri umuragira gute ndetse bakaza bakamufasha bakamubwira ngo ibyo biringo muzehe nibike Noa akababwira ngo njewe iyabimbwiye narayumvise Noa rwubaka none yubakejo amari imyaka 120 imana imurebye bibiri zivuga ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Noa ngo agira gute ngo atinye imana ngo kuko yaramaze kubwirwa ibyenda kuzaba hanyuma kuki Noa yubaka iyo nkuge urakora ibyo ubufafa rwose umva doruti uyimusozi kandi ntamaza hari ibyo ukora biratuyoba lomela te peshke kwizera umwami Yesu nijo bintu bigoye umva kubwira kwizera umwami Yesu bigira intambara ziteye ubwoba kwizera umwami Yesu ukabona wizeye umwami Yesu ugira intambara habe na bene wanyu bazaba kwanga gutarama ntibo kwanga no kujoma matera na santibo kwanga ariko kwizera umwami Yesu neza kwizera umwami Yesu kwizera umwami Yesu Noa yaranzwe agezaho bamuhindura nk'umusazi Noa bwaca kubaka turashima imana ku uyu mugoroba twaje kwiyubakira inkuge kugira ngo izadukizanye Nuko bakomanga ku rugi bavuga Aha Iyi mvura irahita Ngo sohoka witubesha kugira ute Namye mvuga amavensi abiri yose akurikirana Nahuje nk'amavensi yose Ariko hari vensi ivuga ngo muherese n'inyambo mikrofone Ivensi ivuga ngo ngo baje gukomanga Ariko mwage mumenye indirimbo zo gushimisha Noa ngo basanze urugi rwakinzwe Noa ngo arababwira ngo sinje wagize gute sinje wakinze uwakinze ariwe muja kubaza ngo bamare noneho ico gitero uko kiza kivuga ngo none natwe dufiti yo nkuge nagakiza twahawe na Yesu aga kizureke kurimo aga kiza niyo nkuge ya Noa usarira imvura yaraguye imvura yaraguye imwe turuka hejuru indi turuka hasi ngo amaze ngo Noa n'umuryango wiwe binjira mu gakiza ngo binjira mu gakiza
maze ngo bararemba iyo twinjiye muri Kristo Yesu haleluya iyo twinjiye muri Kristo Yesu ibyishimo mfite mbikesha maraso Yesu amahoro mfite umunsi namenye Yesu itandukaniro ryambwiye kuko ninjiye mu kindi kintu naje kubisobanukirwa vuba sangana gakiza ninjiyemo umunsi namenye Yesu Kristo jatandukanye n'ubundi buzima bwose nabayemo kandi buzima bwose nabayemo ari ubwisi buno bwo hanze bwose ndabuze bifite changement icanye rese ko ari changement ninjiye mu gakiza ubu nkarimwo ngatuyemwo mbana nako niko kandi ari byishimo niko katuma kanda kwa gakiza niko kazanjana hehe kazanderemja neza kazanjana hehe huruka mandege bustanini sasa nafurahi kwa sababu mirafiki wangu kubwa nina amani ese ni muzi huruka mandege bustanini nafurahi kwa sababu urukama ndege bustanini sasa nafurahi kwa sababu Yesu ni rafiki wangu kubwa nina amani ufurahi moyo wangu heri nyingi umepata je ndirimbo zaziza ntazi Sikite Yesu ni wangu nami wa Sikite ko imeshi Agakiza Umunsi mosi yakuye abanyesereheri mu giputa ikintu cyabahagurukije kibakuye mu giputa kibakura mu maboko ya farao nagakiza Mosi wenyine rakavuze bageze ku nyanja yarababwiye ngo mwihagararire gusa ngo mwicecekere ngo murebe agakiza ugiteka arubwire gute ari bubazanira uyu munsi umunsi Dawudi yakoze icaha Natani amaze kumubwira yaravuze ngo mana ngo ntunkure agakiza kawe ibindi akazavuga ngo nushaka ibindi bimare amazu yakureho n'ibindi bikureho n'amatungo yakureho yose ariko usigira agakiza kawe yarakomeye kugakiza kima Yesaya aragahanura azavuga ngo nukushye na Hoseya bagiye bagahanura nabandi baragahanura umuntu wagahanuye wa nyuma numugabo witwa Hagayi duhe Imana isubahiro reka ngere hariya ngira ngutambaho bukeye nanze kubigira le fait et la porte sa porte akwa gakiza ni gitangaza duhe Imana isubahiro kwa gakiza ni gitangaza nimwakira gakiza k'Imana Hagayi bari bamaze kuba ku rusengero rumaze kuba ko rumeze neza igice abane Nehemia bariko barureba bakabona neza bari bubatse forme nk'iya Salomo urusengero rwubatswe neza barutasha uwo munsi rumeze neza ngo amare Hagayi kubera ko yari umuhanuzi kandi wafashije kubaka niwe gaza uhanura kugira ngo bubake ngo amare Hagayi ngo amare areba urusengero ukunda ariko arureba gutya ngo ariko arwitegereza rwa rusengero ko rwa rumeze ngo ariko arureba nk'uru rusengero ukunda ari rwiza kandi urusengero rubakitse bacu dukomere imana mashe ngo ararwitegereza Hagayi ngo ararureba ngo amare ya mahanura igice cyaka biri umurongo wa 9 ngo amare ya mavuga ngo nukuri ngo ubwiza bw'uru rusengero bwo hanyuma ngo buzaruta ubu ngubu uko yaravuze Yesu Kristo yaravuze ko hari urundi rusengero ruzaza timwe ubukumbwa umwe waje kutubwiriza hano munongo iryo jambo umunsi mwe rivuze hano
uwo munsi yararivuze ndagenda mari cumweru mu masengesho yatubwiye hejuru y'iryo jambo iryo nsomye uwo munsi yankoreye deliverance umugabo witwa Munongo yarinicaye nari maze kubwiriza ntagukarabwiriza nama ntaha mfashe decision ndavuga ngo ndamari cumweru mu masengesho uwo munsi ni naho yasomye ngice cha kabiri cyahagaje umurongo wa 9 ako bibiriya bibiriya ni gitangaza uzi ko bibiriza gukora operation ukaba undi muntu udasanzwe zamuri marashaka ubwiza bw'uru rusengero bwo hanyuma ngo buzaruta ubu ngubu uco yarabonye niki yarabonye Yesu winjiye mu rusengero kugira ngo urusengero by'inyubako bishire hanyuma haza urusengero nyarwo hanyuma rero uwo munsi yagaye yarabonye ni umunsi Maria na Yosefu bari bajanye umwana mu rusengero kumubarika n'uwo munsi Yohana uriya mugabo hagahe yabonye arebye ngo nukuri ngo ubwiza bw'urusengero ndamurebye umuntu uzaza iwe akazaba afite ubwiza buruta bw'urusengero ngo amare rero Mariya duhe Imana icyubahiro ugashanirwe Mariya mu bakazi boshi umwana ugaba utaka ugashanirwe Marayika araza aramubwira ngo uzabyara umwana Yesu ngo niba uzakuraho ibyabuja bari mwisi Mariya ashaka kubihakana aramubwira ngo wigira ikibazo umwuka wera azagutwikira aramubwira ngo genda usange mwene wanyu mu rukiko gucurukika ngo amara aragenda aja kumureba ngo amara kuja kumureba none ngo bararamukanye indamutso ngo yumve indamutso iyo ndamutso yumvise nakora kwa Imana kandi uko yari afite ukwezi kumwe undi wafite amezi atandatu ngo amare rero baragenda bararamukanye ngo baramukanye imbaraga ereza bitarazumva ngo amare kuzumva rero duhe Imana icyubahiro cyane yasa himbaza Maria na Yosef Uyu mwana si wa Yosef ni wa Maria kuko Yosef atamujaye ariko nyina yaramwitiriwe kubera kuko yari yamukoye ariko uyu mwana yavuye uyu mwana akoye bibiliya nayo bibiliya zitubwira ibintu tukabyemera ijana na 50% ku ijana uko nguko ukunsa twemera ngo Yesu uko Yesu nta mugabo wo mujashye kandi uwo njana no muri kikono byemeza ko Yesu nta mugabo wo mujashye ijwi kubyo bintu nabimenye gute mwumva ibintu mwuka wera azambwira uko namwe mwese muravyemeye Yesu ndi yabyawe n'abagore ndi yabyawe na Maria ese ko murabihakanye duhe Imana asifye sa none wabare ngo amategeko y'abayuda yavugaga ko umwana ku munsi wa 8 agomba kuja mu rusengero akaja kubarikwa ngo amare rero mu munsi wa 8 ugeze ngo bamashokashara bagiye hehe bagiye mu rusengero asifiwe duhe Imana icyubahiro barazamuka baja mu rusengero nimugende muje mu rusengero ngo barazamuka baja mu rusengero baja mu rusengero ngo amare kugera mu rusengero hari umugabo witwa Simeyoni yari umugabo Imana yari yarabwiye ngo ntuzapfa utarabona agakiza ngo numara ugatangariza abanyesiraheli Simeyoni ngo umwuka aramubwira ngo irukanke mu rusengero ngo hari ikintu cyabaye gikomeye Simeyoni ngo arirukanka aja ngo mu rusengero ngo ashike ngo abona Maria na Yosefu ngo arangije arababwira ngo nimumpe uwo mwana ngo umwana baramumusingiriza ngo amari kumumusingiriza ngo asenge isengesho ngo aravuga ngo mwami ngo urasezerera umugaragu wawe ngo kuko ngo amaso yanje yiboneye agakiza ngo ko wabikiye abisiraheli ngo nako wateguriye ngo n'abanyamahanga
ngo nabandi bazava kuri ngo amare rero muri uwo mwanya aramubarika ngo arangije yavugije n'impundu ngo arangije kuvuga n'impundu hama haturuka undi mugore hariya nawe wabaga mu rusengero wahoraga ari umutaramyi waho ngaho nawe ngo yarahoze arindira isezerano uwo mugore muramuzi yitwa nde yitwa Ana yarafite imyaka 80 n'ingahe kandi yafaka yafite imyaka mikeya ariko ntiyava mu rusengero turashima Imana ko twategereje agakiza ngo amare nawe ngo abibone ngo ashime Imana ngo nukuye ngo amare baratangaza agakiza Yesu ngo amare arakura akura nk'abandi bana ariko kera agakiza karabonetse ngo yakuraga nk'abandi bana kandi akura kumubasha ngo amare gukura amasa yamatangira gukora imirimo akora imirimo abantu bose umunsi umwe yamatangaza itangazo aravuga ngo mwese abarusha n'abaremererewe ngo muze musange ndabaruhura ngo amare Yesu Kristo umunsi umwe agira Yeriko ngo anyuri Yeriko Zakayo abaragiye aramubonye Zakayo ngo amubone amubona yuriye igiti Yesu aramumanura amubwira ngo ururuka Yesu aramubwira ngo uyu munsi ngo ndarari wawe agakiza ntikagiye kwa Zakayo kandi Zakayo ntiyigeze yihana ariko Yesu nyine kubera amatsiko yo gushaka kubona uwo Yesu Yesu yaramubwiye ngo uyu munsi reka nkubwire muri iki gitaramo cya none uyu munsi Yesu arari wawe ngo amaze Yesu agira gute buretse tugiye kuri ibi muguma aho ngaho ngiye gusosa duhe Imana isomo cyane ubundi tugomba gutarama Imana ikarari wacu uyu munsi Imana irari wawe demo te la fe kuva uwo munsi Zakayo tuyasubiye muri biro yamye amanuka aja kugaburira abashitsi ariko uzi kuraza Yesu uko uyu munsi woraza Yesu Sigaranye iminota 10 ngo amara rero ngo bageze mu rugo kwa Zakayo Zakayo muzi ibintu yakoze yari kwavuga amangamburi yari kwavuga n'ibintu atazashobora yari kwavuga ngo abona nyaze ngo nzaba bishunshuro zine uko ni kunezerwa gusa mu rusengero haba umunezero usiteye ubwoba Yesu ahimbazwe ngo amara rero Yesu agiye gusohoka icyo yakoze ni iki Yesu agiye gusohoka ngo yaravuze duhe Imana icyubahiro Yesu agiye gusohoka Yesu agiye kubusezera Zakayo ngo yaramubwiye ngo Zakayo ngo uyu munsi agakiza gatashi wawe uyu munsi agakiza gatashi wawe Yesu agera ku musaraba arafarazuka abanditsi barandika bose kugeza kuri uriye Yohana angaje kwandika yandika ivyo amatorero arindwi ngo agere ku gice cya gatanu abona ibyibihe abona Yesu Kristo ngo agere ku gice cya karindwi yamabona agakiza yamavuga ngo ni ukuri hari aho mbonye tuzosha ngo amare yamabona abantu bose ukuntu bazoja mu ijuru kandi bose bazoba batwawe n'ako gakiza ngo amare yamabona imiryango y'abanyesiraheli ngo amare yamabona umuryango wa Yuda inzofu abona n'umuryango wa Rubeni abona n'umuryango wa ngo amare yamabona natwe abanyamahanga ngo yamavuga ngo mbona abandi bantu ngo umuntu atabasha kubara ngo bavuye hirya no hino ngo abo bantu ababonye ngo abona ngo bafite amakamba ngo bafite ngo n'imikindo ngo bambaye n'ibishura ngo bariko baririmba indirimbo imwe iyo ndirimbo bariko baririmba indirimbo ivuga ngo agakiza n'akimana yacu ngo nak'umwana w'intama w'Imana tuzaririmba indirimba
yanesheje izina rya mbere nababwiye ngo Yesu ninde Jambo w'Imana izina rya kabiri nababwiye ngo ninde Emmanuel izina rya gatatu nababwiye ngo ninde Tama w'Imana izina rya kane nababwiye ngo ninde ha Yikristu izina rya gatanu ninde Imana iguhe umugisha